niyo mpamvu rero no kubara inyungu zabyo ni ibintu byoroshye cyane ko nkahangaha ubu hari insinda zigeze kuri 720 n'esheshatu uyu ni umuhinzi rwa Kayigamba na Stars mu murenge wa Jabana mu kagari ka Bweramvura ni mu mudugudu wa Tabu avuga ko amaze igihe kirekire ari umuhinzi ariko mbere yahingaga bitari by'umwuga kuri ubu bukaba bugendanye n'icyerekezo ahinga hektari imwe n'igice aho anifashisha kuhira mu gihe cy'izuba ari nabyo bituma igihe cyose ahorana umusaruro ubuhinzi busaba ko bwabona umucyo ariko bukabona n'umwijima bwabona izuba ariko bukabona n'amazi rero ibihe birahinduka ikirere kirahinduka ushobora kwizera ko imvura izagwa mu kwa 12 ariko ntikwi ushobora kwizera ko izagwa mu kwa 3 ariko ntikwi icyo gihe igihingwa cyarindiraga cyari kizi ko kizabona amazi nibura rimwe mu cyumweru hakaba habasha gushira ibyumweru bitatu kitabonye amazi bityo kikaba kiradindiye kwerera igihe kikaba kitagiye kwerera igihe cyagomba kuzerera kubera ko cyaradindiye kikaba kitagiye kuzabyara umusaruro cyagomba kuzasarurwaho kubera ko gifite icyo byabuze abantu benshi bumva ko guhinga bidashobora kuguteza imbere byoroshye ariko uyu muhinzi we avuga ko kuri ubu nta kindi yarutisha ubuhinzi kuko ubuhinzi bwe abugeranya n'ikirombe cya zahabu acukura akunguka bimuhagije urutoki nanjye ndufata nka zahabu ndufata nka zahabu yanjye ariko nubwo bireba usanze muri urutoki ntabwo arirwo nahereyeho uretse ko kugeza uyu munsi arirwo nahisemo nibura nsanga muri za miliyoni 16 nakubwiraga nshobora gusigaranamo nibura miliyoni 10 cyangwa sigaranamo miliyoni 9 nkasanga 6 nazikoresheje ibintu bitari bibi iyo nzikoresha nzikoresha mpimba abakozi nzikoresha ndetse nanjye ndya kuko iyo mbari ibyo bitoki nsanga ubwo harwo ntema kimwe nkakijyana mu rugo icyo nacyo kiba kive mu mubare kandi nge nkakibarira amafaranga kugira ngo kijye muri depense nanone ubwo rero narabaze nsanga bigera muri miliyoni 6.7 sigaranamo nk'9 icumi umunani niyo byagenze neza n'isoko ryagenze neza burya birarenga kubera ko wumva nabari igitoki 150 ariko ubwo tugicuruza kuri 250 ubwo tugicuruza kuri 200 bityo rero kikahombora cya gihe twagicuruzaga ku 130 ku 140 noneho niyo mpamvu nabashije kupresiza nk'abantu ni muri 150 ariko ubundi birarenga ubu buhinzi bw'urutoki rwa Kayigamba na Stars bufatiye runini benshi yewe nabo bagenda biteza imbere yaba mu buryo bw'ubuhinzi ndetse no mu bundi buryo butandukanye bubyara amafaranga abakozi bakora muri ubu buhinzi bamwe muri bo bivuga imyato aho nanyiye gukorana n'uyu musaza tumaye igihe kinini cyane yewe ubu nabashije kurihira abana ishuri nabashije kwigurira inka mfite nk'ebyiri mu rugo nabashije kwiyubakira inzu hari ibintu ngiye umuryango ni amategura kubakisha ariko ndateganya no gushyiraho indi y'amabati wenda nka 20-30 hanyuma ku kijyanye n'ubworozi ubworozi mfite nk'ebyiri mu rugo zanjye ebyiri zikamwa rwose urutoki aruteye turi kumwe rwose urabona twatangiye kera ndetse twatangiye gukora nari umusore atari yanashaka burya kuba ufite imyaka myinshi mu buhinzi bw'uyu musaza rwose ni kera cyane atari yashaka umugore yamushatse turi kumwe ubu rero nubatse inzu y'amatafari yego data nanjye ntafite inzu narayubatse y'amatafari ubungubu hariho agasima ubu nakubiseho ibirahure mfite umuriro ndacana ntanga 5,000 ku kwezi hakumbasha kuba nahinga izi ngizi 10 zonyine za zindi nkagira ngo azitema zikavaho za zindi 10 nkabasha kuzitaho none nanjye iyo ntemye cya gitoki nanjye kibiro 80 cyangwa se wenda kubera ko njyewe mba meze nk'umwiga nako ntikibe cyajya munsi y'ibiro 50 nkaba nabasha kugitema nkagishyira hariya nkabasha kwishyura abana ishuri nkabasha kwishyura mituweli ndetse n'umuryango wanjye ukabaho neza mu buhinzi naho ikoranabuhanga rigenda rizamuka ku kigero kiri hejuru uyu muhinzi avuga ko leta iramutse imufashije yazakora icyumba gikonjesha kugira ngo mu gihe umusaruro wamubanye mwinshi ajya awuhunika nta nkomyi maze ajya asagura n'amasoko yewe wagere no ku kigero cyo kuba yabyohereza mu mahanga nta kindi kibazo afite ubuhinzi n'ubworozi ni ibintu by'agaciro cyane bitunze abanyarwanda ndetse n'isi muri rusange umuhinzi rwa Kayigamba na Stars ni umuhinzi w'urutoki yewe ni n'umworozi avuga ko kuri we urutoki rwe ari nka zahabu ye kuri ubu ngubu arukuramo byinshi bijya bitandukanye ku mwaka ashobora gusarura umusaruro wamuha miliyoni byibuze 16
urwunguko avuga ko rwabarugera muri miliyoni hafi 9. Ese wahuri ayo mafaranga urayunguka? Nawe reka tugushishikarize guhinga bya kinyamwuga kandi nawe ugende ubyigisha abandi. Imanira Jean Paul, BTN TV, I Kigali.